imitwaro yanyu ibaremereye nge mbaho imitwaro itaremereye ku buzima bwanyu none bande bashaka bakongera ngo akoresha imbaraga zikuzimu izi kuzimu ha uwahubwo biroroshye Yesu harya bavuze ko akoresha izaye ngo ni berizebu eh reka rero nkubwire iyo ushaka kugira ngo usohoze ikimana yaguhamagariye wikora icyo abantu bashaka ahubwo kora icyo Imana ishaka aba bantu rero reka nkubwire utandakaza ariko aba bantu reka nkubwire ni babi bamwe mu bantu ni babi kitonga niwe wamwimitse amusuka amavuta atangaza yuko Bishop Rugagi ari Bishop ari umukozi w'Imana kandi uyu mu Bishop witwa Kitonga nanone niwe wimitse Apotre Masasu nawe umuhango nari nkuriho nawe wabereye Kimisagara mu rusengero rwa Restoration uyu Kitonga rero kubaza amateka ye ni umugabane cyane cyane mvuge ngo cyane None aposo abantu benshi bakunze kuvugaho Rugagi ibintu bitari bigiye bitandukanye bigiye bitari bimwe umwe bati ni umuteka mutwe ibyo barabivuga nange uzareba ibyo bambaza we niba baramwise umuteka mutwe gye banyise umujura wowe ubibona ukabubona wowe niba gye baranyise umujura uriya bakamwita umuteka mutwe wowe umbona bakwise iki ntawe urebe ngo bakwise iki shobora kukugira umuntu utari cyuri cyo barateranye bararegana ni babe abantu abantu ni babe ariko ndashima Imana dufite perezida wacu ushishoza Imana yahaye ubwenge bushishoza bureba kure azaturengera siyo mpamvu nababwiye ngo abantu bigeze kundakaza ndangije ndavuga ngo jyewe ndabarega kwa Yesu mbarege no kwa perezida Paul Kagame abantu nago ni mufashe dushimire babahanga Relax Life Center mururu rugo nuwazahaye havarinjege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze bazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongera mirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress bagukorera bonera hamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 23 63 68 iyi nimero iri no kuri WhatsApp Deka ntangira ngusuhuza nkwifuriza amahoro y'Imana wowe garutse kubana natwe ahabwa umugisha n'Imana kuri wowe ugeze kuri yicano isezerano TV ari ubwa mbere reka nkubwire ngo nuhabwa umugisha kuboko kwiza kw'Imana kuboneke kuri wowe hari umuntu udukurikiye utameze neza situation y'ubuzimira kugoye urabona nta buryo ariko ndagira ngo nkubwire ngo komera haracyariho ibyiringiro giti cyatemwe cyakongera kigashibuka ariko ndanagusengeye ikiganza cy'Uwiteka gikore kuri wowe amen imbere ya kamera twongeye kubana n'umushumba umuhanuzi apostle ntambara innocent profete ubundi giye w'amazina natatu amazina natatu yivuga butumwa profete umuhanuzi ntambara Saturday ubuhanuzi Imana ibumpaye vuba hanyuma nkongera nkaba apostle apostle ni mirimo nakoze ni mirimo nakoze gutangiza insengero nibindi hanyuma nkaba pastor pastor numu narasengewe nsengerwa numu pastor witwa Simeon Kayiwa uba muri Uganda guraza gukurikiza ikintu kuba papa nzakurikizaho kuba doctor nzakurikizaho kuba doctor ngatangira udusengera imana mana turagushimye ko kuri imana ikwiriye gushimwa ngo uhaye icyubahiro ngo ushimiye bano bakunzi bankunda mwami yonje hano ku isezerano mbona bambwira ngo mushumba turagukunda mwami bampera umugisha uhe umugisha imiryango yabo uhe umugisha abana babo uhe umugisha akazi kabo urakoze mwami n'iki kinyamakuru cy'isezerano mwami sengeye abayobozi bacyo nacyo ndagisengeye mu izina rya Yesu amen amen
mushumba karabi urakomeye ndakomeye cyane n'ukuri mba mbona umurimo w'Imana kuri successful Nyagatovu Imana irimo irakora ibikomeye Imana igomba kubikora yampamagaye kera umukozi yakoze arahembwa nanjye ngezaho impemba maze iminsi mbona uvuga ko mufite igiterane gikaze ni kuri 12 igiterane dufite n'icyo gushima kizaba ku itariki 12 guhera mu gitondo guhera saa 2 kugeza mu masaa 8 za kumanywa nabonye kizaba gishyushye kizaba gikomeye cyane abapastora bavuga butumwa abantu bose barimo baracyitabira n'isezerano TV zabihari Amen. Aha. Mushumba. Umurimo w'Imana tubonye uravuze ngo urabaposo. Tuheruka mushumba w'itorero. Ni ridemudi. Ridemudi ubwo uravuga irihe? Iriya ya Rugagi. Bishop Rugagi. Narachunguwe. Ni urusengero rwitwa Redeemed Church. Abacunguwe. Abacunguwe. Twari tumaze igihe rero. Rugagi ataba mu Rwanda. Ejo bundi tugiye kubona tubona yagarutse nyuma y'imyaka igera nko kuri 4 ataba mu Rwanda. Uriya mugabo yari yakoze ibintu bikomeye hariya mu mugi. Yari yakoze ibintu bikomeye abizina rivugwaho n'abantu bose. Ariko uyu munsi turamubona yagarutse muri Kigali. Uri urabona iriya revive igiye kongera ikagaruka. Izagaruka. Izagaruka kurenza nuko yari imeze koko buriya uriya Bishop Rugagi hari ibintu nka bibiri muziho bishobora gutuma mvuga ngo revival n'ububyutse abantu bamubonanaga nanone bigiye kwikuba inshurenye icyambere icyambere Rugagi uriya mubona buriya n'umwana w'iki gihugu n'umwana w'iki gihugu mu buryo bushobora kuba nka bubiri icyambere yakoreye igihugu yakoreye igihugu singiye kuvuga sekta yakoreyemo ariko yakoreye igihugu icya kabiri amaraso ye ni umunyarwanda ni ukuvuga ibyo bintu bibiri ni ibintu bikomeye icya kabiri je nari ndi ku muhango we yimikwa ibintu byo kuba bishop no kuba umushumba ntabwo yabyihaye ahubwo yarimitswe umuhango ndawibuka wabereye Kimisagara hasaho hari umubishopu witwa Kitonga niwe wamwimitse amusuka amavuta atangaza yuko Bishop Rugagi ari Bishop ari umukozi w'Imana kandi uyu mubishopu witwa Kitonga nanone niwe wimitse apotre Masasu nawe umuhango nari nkuriho nawe wabereye Kimisagara mu rusengero rwa Restoration uyu Kitonga rero kubaza amateka ye ni umugabo ukomeye cyane mu gihugu cya Kenya numwe mu basaza b'inararibonye kandi bakoreye Imana neza rero kubera izo mpamvu Rugagi azakomera cyane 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 mvuge ngo cyane none aposo abantu benshi bakunze kuvugaho Rugagi ibintu bitari bigiye bitandukanye bigiye bitari bimwe umwe bati ni umuteka mutwe ibyo barabivuga nanjye uzareba ibyo bambaza we niba baramwise umuteka mutwe gye banyise umujura wowe ubibona ukabubona wowe niba gye baranyise umujura uriya bakamwita umuteka mutwe wowe umbona bakwise iki ntaho urebe ngo bakwise iki kuko urumva iyo bashaka kumuvuga bamugaragaza rimwe na rimwe ateruye igiseke avuga ati amafaranga muyazane none se ko batagaragaje icya Yesu Yesu nawe yaravuze ngo utuye cyane n'uyu afata igiseke ariko we urumva yagerekaga avuga ngo nimuza n'ubukene bwanyu ubukene n'ubundi nanjye niko mbikora nawe n'ubukene bazana nyine cyangwa ntabwo abantu bari basoma neza ijambo ry'Imana muri Matayo ibice 11 umurongo waho wa 28 Yesu aravuga ngo muzane imitwaro yanyu ibaremereye nge mbaho imitwaro itaremereye ku buzima bwanyu none bandi bashaka bakongera ngo akoresha imbaraga zikuzimu izikuzimu
aha uwahubwo biroroshye Yesu harya bavuze ko akoresha izaya ngo ni berizebu eh reka rero nkubwire iyo ushaka kugira ngo usohoze ikimana yaguhamagariye wikora icyo abantu bashaka ahubwo kora icyo Imana ishaka aba bantu rero reka nkubwire utandakaza ariko aba bantu reka nkubwire ni babi bamwe mu bantu ni babi bashobora kuguteranya ubu nubona ko nifiti ya mahoro mba mu rugo rwanje mba mu bana banje mba mbi wanje nkora umurimo w'Imana abantu iyo babishatse bashobora kukugira umuntu utari cyuricyo barateranye bararegana ni babe abantu abantu ni babe ariko ndashima Imana dufite prezida wacu ushishoza Imana yahaye ubwenge bushishoza bureba kure azaturengera siyo mpamvu nababwiye ngo abantu bigeze kundakaza ndangije ndavuga ngo jyewe ndabarega kwa Yesu mbarege no kwa prezida Paul Kagame abantu nago bazi kukije ururimi rwanje rutavamo prezida Paul Kagame reka nkubwire munyamakuru w'Isezerano TV impamvu mvuga prezida Paul Kagame jyewe naje hano muri 94 ubu imyaka igera muri 33 hafi 29 ntiyihiritse ariko reka nkubwire ni umugabo ukunda abaturage be ni umugabo ukunda igihugu cye ni umugabo ukunda ko dutera imbere ni umugabo twitaho nibi by'amadini mubona azabidutunganyiriza mwebwe mutege yose ahubwo reka mbabwire boni batore abapastori mutore kandi mutore neza muri 2024 hari amatora warubize hari amatora batore neza abantu ejo bundi bankoreye ibintu baravuga ngo Saturday ni umuprotesiye ngo ni ibiki ariko data munyamakuru munyamakuru w'Isezerano umuntu nagira umuryango avukamo yarawugira nawugira yego koko ejo bundi muri manda ishize ya nyakubahwa prezida wa Repubulika naragiye njya mu bamamaza hariya Nyagatovu nije wari uhari mfata mikoro ndamamaza imodoka yanjye nyishiraho icyapa cya FPL abantu barangije baravuga ngo pasa Saturday ngo ni umuprotesi ariko reka nkubwire rata mushumba tujye inama munyamakuru w'Isezerano TV reka nkubaze umuntu ntagira umuryango akomokamo ni n'uburenganzira bwawe ni n'uburenganzira koko hari icyo bita irangamuntu kandebe andebe wayigendanye oya kamanze ndebe banze ndebe umuntu agira icyo bita irangamuntu wayibonye wamara kugira icyo bita irangamuntu ukongera ukagira n'icyo kuri rugakurira idini yego noneho se irangamuntu iyo ngiye kuyifata bambaza iki wowe ujya gufata yawe bakubajije iki bambajije aho mvuka je bambajije ibisekuru byanjye ndabivuga ukomoka urinde ndavuga ndi Saturday rwarunaka ukomoka mvuga aho nkomoka abiwacu aho bakomokaga utuye ndabyandika uranyumva neza none uyu ufite irangamuntu ni ukuvuga nawe ugomba kugira umuryango ukomokamo rero umuryango twe dukomokamo ni umuryango wa FPL inkotanyi yego iyo watanze umukandida niwo dutora uranyumva neza rero umuryango twatoye umukandida wacu twagombaga gutora nk'abarokore prezida Paul Kagame ariko warubizi ko abarokore twese umukandida wacu ari prezida Paul Kagame oya nibyo kukagira iyerekwa Imana igwe umugisha ahubwo baguha amashi ahubwo Isezerano TV yari ikwiriye no kuba televiziyo yo mu Rwanda ikomeye cyane none se ubwo kubivuza gutyo mushumba ubwo abantu ntibari buhite bagira ngo rugajya avuye muri Canada azanywe no kwamamaza oya reka nkubwire Bishop Rugagi abantu bafite imyumvire yabo ariko Bishop Rugagi jewe noneho Bishop Rugagi ndumwe mu bantu yavuganaga nabo ari mu rusengero rwe Canada
nubu mukivugana nubu tukivugana ama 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 abavuga butumwa biwe Bishop Rugagi ntaregwa n'igihugu amaze kubimika hanyuma hano itorero rye rirahari abantu ntago bari babize huya urusengero rwe rurahari rwari dimudi n'abana be barahari mwebwe muzaho basengeraga mu mugi je waho nasengeraga hamwe baje basaba ibisabwa sinahavuye ubu sindahandi Bishop Rugagi rero arimo arakora yakoraga ahubwo icyo batabonaga ni isura ye kuri televiziyo hano ariko agira televiziyo yitwa TV7 TV7 rero abantu bamukurikiranaga baramukurikirana kuri TV7 irahari none ahubwo ubu yaragutse ko kikorera mu Rwanda igakorera muri Canada igakorera ku isi yose hanyuma ikindi cya kabiri Bishop Rugagi uyu nguyu ari ambasade yacu hari bafite imikoranire myiza ari igihugu cyacu hano bafite imikoranire myiza ahubwo baga